Gita hanari fiturwanza mushinje cyane muremye wanje nibyari gushoka ko ndutsinda kuko ibyo ntare kwaga byamamaka nibaza guko nzamuhagarara imbere nake numfite cyo kwireguza nari ntegereza nije ubwoba bwinshi imyanzuriza Chahanari fiturubanza mushinje cyane muremye wanjye nibyari gushoka ko ndutsinda kuko ibyo naregwaga byamamaka nibaza guko nzamuhagarara imbere nta kintu mfite cyo kwireguza nari ntekereza nije ubwoba bwinshi imyanzuriza urwo rubanza Natsinzwe naraburana kuko ibyaha byamamaga mwana w'Imana tigenda gupfira niko natsinze urubanza Natsinzwe naraburana kuko ibyaha byamamaga mwana Tijena ufira Niko natsi nzuru wanza Mwana uwe mana za morisi Ya baraka meru kumunu Maza wawo zima gamunu Nego nyamukulu kunyiza Ugiza ni chubairu ya rafi yabonye atari byo kugundira mana mwana hinduka umuntu ari ukugira ucungure mwana we mana za muri iyi si yambara kamere k'umuntu maze abaho ubuzima bw'umuntu intego nyamukura kunyiza Ubwiza n'icyubahiro yari afite abona atari byo kubumbira mana mwana hinduka umuntu ari ukugira ngo ancure nitaye ku ari we yasize byose arankunda ndabonye byaho ukwiye kurimbuka Abambwa mu cyimbo cyanjye nitaye ku ari we yasize byose arankunda ndabonye byaho ukwiye kurimbuka yabambwa mu cyimbo cyanjye abambwa ku giti cy'ibihome Ahemurwa nabo yaje gukiza Mazi byaha byanyu uko bingana Abibambiyo ku musaraba Cya gikombe cy'umujinya w'Imana Ukunzi wanjye arakiranguza Ibyo gucungura umwana w'umuntu Umwami wanjye abirangiza ubwo Abambwa giti cy'ibivume ahemurwa nabo yaje gukiza mazi byaha byanjye kubingana abibambiyo ku musaraba cya gikombe cy'umujinya w'Imana mukunzi wanjye arakiranguza ibyo gucungura umwana w'umuntu umwami wanjye abirangiza Habayeho kugurana namuhaye ibyaha byanjye amagukira nuka kudashira niko nahindutse umwere
namo hai pya jan je amma gup chiranu ka kudashi nikon na hindu tsungere